ndagira ngo tuganire ijambo Imana yanshyize ku mutima, ijambo rivuga ngo Imana izasohoza icyo yakubwiye kukukiranuka. Imana izasohoza icyo yakubwiye kukukiranuka. Reka mbabwize ukuri, hari igihe kijya kigera ukabona iby'Imana yakubwiye nta nzira zabyo zigihari. Ariko nje kukubwira ngo Imana izasohoza icyo yakubwiye kukukiranuka. Bibutse ko twebwe abantu dukiranuka mu gitondo nyuma ya saa sita bikatunanira. Umuntu agerageza nyuma ya saa sita mu gitondo bikanga, niko dute. Paul avuze ngo nifuza gukora ibyiza, ibi bikantanga imbere. Nifuza gukiranuka nkikangura naguye mu bicumuro. Ariko reka nkubwire ngo hari ibyo abantu bagusezeranyije, natwe hari ibyo twasezeranyije ntitwabisohoza. Rimwe na rimwe uburyo bwabuze cyangwa se twabisezeranye nyuma twumva ntibikiri ngombwa. Ariko nje kugutangariza itangaza bango, niba ari Imana mwavuganye humura, izasohoza icyo yakubwiye kukwikiranuka. Reka nguhaye amakuru, reka nkubwire buno butumwa. Imana izasohoza icyo yakubwiye kubera kwikiranuka. Ntabwo ari nk'abantu bakiranirwa, izabisukora kubera iki? Ibifitiye uburyo, ibifitiye ubushobozi. Imana imfashe umwuka wera agusure abikumvishe birenze uko njye nabikumvishe. Ariko nakuzaniye message, sinzi imyaka utegereje, sinzi igihe utegereje, sinzi igihe umaze ubwirwa ibyo izakora ukabona nta nzira, ariko Imana izasohoza ibyo yakubwiye kukwikiranuka. Ntabwo ari uko wirinze, oya si uko, oya ntabwo ari uko wasenze kurenza abandi, si n'uko wakiranutse kurenza abandi, oya ahubwo ni ukwiye abikubwiye ikiranuka. Impamvu izabikora ni ukwiye abikubwiye ikiranuka. Ndabashuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Turashimira Imana kandi nanone iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Njya mpora mbibabwira kandi nzakomeza kubibabwira mu gihe nagize umugisha wo kuba imbere yanyu. Ni umugisha ukomeye, ni ubuntu tuba tugire bwo kugira ngo tuze kuganira ijambo ry'Imana. Tuba dukwiye kubishimira Imana. Reka dusenge Imana, dusabe Imana ibane natwe. Ijambo ryayo ubwaryo ririhagije, ahubwo reka dusabe umwuka w'Imana dushoboze kuritanga nk'uko yariduhaye. Imana turagushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye, tugushimiye ubwoko bwawe buduteze amatwi uyu mwanya, wagiye kumva ijambo ryawe. Unyemerere udushoboze gutanga ibyo waduhaye gutanga. Ijambo ryawe ubwaryo ririhagije kandi rirarema, rishyiraho ibitariho bikabaho, rishyiraho inzira. Ngaho nyemerera n'uyu mwanya rikora icyo ritumye. Bisabye nize mu izina rya Yesu, amen. Reka dusome Zaburi ijana na gatatu, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu. Zaburi ijana na gatatu murongo wa mbere havuga ngo, mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbaraga no kugira neza kwika n'ikamba, agahaza ubusaza bwawe ibyiza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizo. Uwiteka akora ibyo gukiranuka, aca imanza zitabera, zirenganura abarengana. Karindwi yamenyesheje Mose inzira ze, imirimo ye yayimenyesheje abana ba Isiraheli, amen. Reka dusome no muri Nehemiya ibice icyenda umurongo wa gatandatu kugeza ku murongo wa munani. Nehemiya ibice icyenda umurongo wa gatandatu kugeza ku wa munani, hari ijambo rivuga ngo, ni wowe Uwiteka, ni wowe wenyine, ni wowe waremye ijuru n'isi risumba yandi, n'ingabo zaryo zose, n'isi n'ibirimo byose, n'amanyanja n'ibiyarimo byose, kandi ni wowe ubeshaho byose, n'ingabo zo mu ijuru zirakuramya. Ni wowe Uwiteka Mana yatoye Aburahamu, ukamukura muri Uriya Bakarudaya ukamwita Aburahamu. Wabonye umutima we ari uwo kwizerwa, usezerana nawe isezerano ryo kumuha igihugu cy'Abanyakanani
n'icy'abaheti n'icy'abamori n'icy'abaferezi n'icy'abayebusi n'icy'abagirugashi kandi ko uzagiha n'urubyaro rwe kandi ibyo warabishohoje kuko ukiranuka kandi ibyo warabishohoje kuko ukiranuka ndagira ngo tuganire ijambo Imana yanshyize ku mutima ijambo rivuga ngo Imana izasohoza icyo yakubwiye kuko ukiranuka Imana izasohoza icyo yakubwiye kuko ukiranuka Imana izasohoza icyo yakubwiye kuko ukiranuka Inkuru za Aburahamu twese ni inkuru twigishijwe twabwirijwe abandi twarazibwirije abatarazibwirijwe barazibwirije abatarazisomewe barazisomeye ni inkuru zirimo amateka maremare y'uburyo umuntu avugana n'Imana hagaca imyaka myinshi akagera n'igihe ashobora gushaka kwicira inzira rimwe na rimwe akanazicira ariko Imana igakomeza umugambi wayo n'isezerano ryayo ko yasezeranije Aburahamu yungu yabayeho adafite urubyaro ariko abahatunze isezerano ry'uko azabyara amara imyaka myinshi amara igihe kirekire kugeza naho umugore yabonye ko ibyiringiro byo kubyara bitagihari abwira umugore ati ryamana n'umuja wanjye mubyara n'umwana azatwitirirwa kuko njyewe singishoboye kubyara urumva imyaka yaragezemo n'ibihe yaragezemo byamweretse yuko ikimana yavuze kitagisohoye ahubwo bashaka uburyo bakwicira inzira aravuga ati basi nubwo atari njye wamubyaye ariko azitirirwa umugabo wanjye twitwe ko twabyaye kuko iby'Imana yavuze byo ndabona bitagishoboze reka mbabwize ukuri hari igihe kijya kigera ukabona iby'Imana yakubwiye nta nzira zabyo zigihari ariko nje kukubwira ngo Imana izasohoza icyo yakubwiye kuko ikiranuka Imana ishimwe nta kindi kizayibitera ni uko ikiranuka bibutse ko twebwe abantu dukiranuka mu gitondo nyuma ya saa sita bikatunanira umuntu agerageza nyuma ya saa sita mu gitondo bikanga niko dute Paul avuze ngo nifuza gukora ibyiza ibi bikantanga imbere nifuza gukiranuka nkikangura naguye mu bicumuro ariko reka nkubwire ngo hari ibyo abantu bagusezeranyije natwe hari ibyo twasezeranyije nitwabisohoza rimwe na rimwe uburyo bwabuze cyangwa se twabisezeranye nyuma twumva ntibikiri ngombwa ariko nje kugutangariza itangaza avuga ngo niba ari Imana mwavuganye humura izasohoza icyo yakubwiye kuko ikiranuka Aburahamu amara imyaka myinshi ategereza sinzi imyaka utegereje ntabwo nzi imyaka umaze nge hari umuntu nzi yabwiwe n'Imana ko izamukorera ubukwe kandi bimubwira haciye imyaka myinshi n'uyu munsi afite mu myaka igera muri za 50 aracyategereje icyo Imana yavuganye nawe kandi yuganira nawe uba wumva gifite ibyiringiro by'uko yasezeranye nawe izasohoza icyo yamubwiye kandi uretse kwizera kujya kutubana dukeya tukumva kwizera kurashize nta n'uwari ukwiye kubishidikanyaho niba uyu mubyeyi yarabyageze mu zabukuru ibyiringiro byo kubyara byararangiye kuko Imana ikiranuka ikazi ikamusohoreza kubyara kandi uko yahoze kirana uyu munsi nikwiri nta gacu ko guhinduka kayigaragaraho uko yakoraga kera n'uyu munsi ni kwigikora Aburahamu baba yewe kugeza aho nawe Imana ituma abamarayika bageze kwa Aburahamu ngo arabazimanira amaze kubazimanira bamaze kugubwa neza baravuga ngo umwaka utaha nk'iki gihe Sara azabyara umwana ngo Sara byumva ari mu nzu ngo araseka yarasekejwe n'iki yarasekejwe no kumva bavuga ibintu atakize atakibonera inzira ntabwo Imana ibikora kubera ko tukibona inzira zabyo
ibikora kubera ko ari Imana yabivuze kandi mu bintu ivuga irakiranuka. Muri mbyavuze ngo uri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama utugira. Ni Imana ikiranuka mu byo yakubwira. Reka nguhaye amakuru, reka nkubwire buno butumwa. Imana izasohoza icyo yakubwiye kubera kwikiranuka. Ntabwo ari nk'abantu bakiranirwa, izabisukura kubera iki? Ibifitiye uburyo, ibifitiye ubushobozi. Umugore abwira umugabo ati rero ryamana n'umuja wanjye. Basi turebe ko hari akana kazadukomoka two kuzapfa nyine turi inshike. Kuko ibyo Imana yavuze byo biragaragara ko nta nzira zihari, ntazo ndi kubona. Uzi ko hari igihe umuntu aba akibona bishoboka, hari n'ibihe umuntu ageramo akabona ntibigishoboka. Ariko muri aho ubona bidashoboka, kuko Imana ikiranuka ije gusohoza icyo yakubwiye. Imana imfashe umwuka wera agusure abikumvishe birenze uko njye nabikumvishe. Ariko nakuzaniye message, sinzi imyaka utegereje, sinzi igihe utegereje, sinzi igihe umaze ubwirwa ibyo izakora ukabona nta nzira, ariko Imana izasohoza ibyo yakubwiye kuko ikiranuka. Ntabwo ari uko wirinze, oya si uko oya, ntabwo ari uko wasenze kurenza abandi, si n'uko wakiranutse kurenza abandi, oya, ahubwo ni uko yabikubwiye ikiranuka. Impamvu izabikora ni uko yabikubwiye ikiranuka. Ntabwo byari bikwiye ko Aburahamu Imana imusohoreza icyo yamubwiye, kuko yari yamaze kudevia, yari yamaze gutandukira. Uzarebe iyo wagiranye n'umuntu amasezerano, ntiwubahirize amasezerano mwagiranye, murayasesa akavate, hari ibyo twari twasezeranye, none wowe wadeviye isezerano ku bw'iyo mpamvu mbivuyemo. Tujya twumva abajya mu masezerano bagiye gusezana imbere y'amategeko, bizagenda gutya, hejuru umwe yakora amakosa, undi adashoboye kwihanganira, ati tugende tujye gutandukana, bakongera bakajya gusinyura y'amasezerano bari bagiranye. Kubera iki? Habonetse umwe waciye mu isezerano. Iyi mpamvu yari impamvu yari ikwiye gutuma Imana idasohoreza Aburahamu isezerano. Ariko nashimira Imana itameze nk'uko abantu bameze. Ntabwo itekereza ko abantu batekereza. Aburahamu yamaze kuva mu isezerano, yadeviye isezerano. Ariko kuko Imana ikiranuka, nubwo Aburahamu yakiraniwe, ariko Imana irakiranuka. Nubwo mugo nashimira Imana ko izabisohoza kubera ko ari Imana ikiranuka. Aburahamu yakiraniwe, yadeviye isezerano. Ariko kuko Imana ikiranuka, kuko ari Imana ikiranuka, iracyakomeje ya gahunda yayo yo gusohoza icyo yakubwiye. Babyare Shimayeli. Ariko nubwo Shimayeli avutse, akavuka mu buryo bwo kwicira inzira biturutse kunanirwa kwaba Imana yahaye isezerano. Hari igihe Imana ibwira umuntu akazi, nzaguha akazi. Kunanirwa gutegereza ko Imana yavuze, agashaka izindi nzira yakabonamo zitari no mu buryo bwubahishije Imana. Nzakugendesha amahanga, nzaguha icyubahiro, kubera gutegereza icyo Imana yakubwiye ugatangira kwishakira icyawe, kiriya ntikirama. Ariko Imana ntiyita yuko Aburahamu yadeviye isezerano, iravuga ngo umugambi wanjye uracyakomeje. Niyo mpamvu Zaburi twasomye havuze ngo umutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindi mo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Umutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose, niwubabarire ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose. Niwubabarire muri make muri bise tujya dukira, ariko ni nawubabarire ibyo twakiraniwe byose. Yababariye Aburahamu kubera kudevia, haleluya, yarakira. Ariko niyibabarire ibyo twakira byose, ntabwo ari bike byose. Agakiza n'indwara zawe, acungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi ze no kugirirwa neza nk'ikamba. Hirya y'imbabazi ahita twambika ikamba kirye nk'imbabazi ziwe, ngo agahaza ubusaza bwawe ibyiza. Nuwese Aburahamu ntiyahagije ubusaza bw'ibyiza mu zabukuru ziwe, akanezeza umutima we, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizo.
uwiteka akora ibyo gukiranuka imana ishimwe ni wonyine ukora ibyo gukiranuka twe tugakiranirwa ariko gakora ibyo gukiranuka ni ukora ibyo gukiranuka reka ubwenge ngo imana izasoza icyo yakubwiye kubera kwikiranuka ntabwo ari uko wakiranutse ahubwo nuko yubwaye ikiranuka kandi gakiranukira kutubara no gusohoza ibyo yatubwiye uwiteka akora ibyo gukiranuka aca imanza zitabera zirenganura abarenganye yamenyesheje Mose inzira ze imirimo ye yayimenyesheje abana ba Isiraheli ntabwo izabikora kubera kuwakiranutse imana izasohoza icyo yakubwiye kubera kwikiranuka hirya y'ibyo Aburahamu n'umugore bakoze kubera kunanirwa gutegereza icyo imana yababwiye biciriye inzira ariko kubera ko imana ikiranuka iracyakomeje ya gahunda yayo niyo mpamvu Nehemiya 9 gatandatu havuze ngo ni wowe witeka ni wewe wenyine ni wewe waremye ijuru n'ijuru risumba yandi n'ingabo zaryo zose n'isi n'ibirimo byose n'inyamanyanja n'ibiyarimo byose kandi ni wowe ubeshaho byose n'ingabo zo mu ijuru zirakuramya ibiri mu manyanja bitagaragara n'amanyanja byose niyo yabiremye byaremwe n'ukuboko kwayo byaremwe n'ikiganza cyayo karindwi haravuze ngo ni wowe witeka mana yatoye Aburahamu ukamukura muri uri y'abakarudaya ukamwita Aburahamu yamukuye muri yabade yitwa Aburahamu ihindura izina mwita Aburahamu umunani wabonye umutima we ari uwo kwizerwa usezerana nawe isezerano ryo kumuha igihugu Imana igisezerano umuntu wangu nyenza guhe igihugu cy'abanyakanani n'icy'abaheti n'icy'abamori n'icy'abaferizi n'icy'abayebuzi n'icy'abanyegurugaje kandi ko uzagiha n'urubyaro rwe urumva ibi ni ibintu Imana imubwira bwa ngo hirya yuko ngihaya Aburahamu n'igihe azaba atakiro nzagiha n'urubyaro muri make ni isezerano Imana ihaya Aburahamu n'abazamukomokaho bereda maze kubona reka mabwiye harya abantu bavuga imana babwiwe nabandi cyangwa bakavuga imana basomye mu bitabo ariko kubabwiye ikintu kimwe nsigaye mbwira abantu ngo mureke tuvuga imana twabonye tureke tuvuge nibyo Yohana yavuze rwango iya maso yacu yabonye iya matwi yacu yumvije intu kizacuza niyo tubabwira mureke tuve ku rwego ruvuga iyo batubwiye tugere ku rwego ruvuga iyo twabonye iyo uvuga iyo wabonye biroroha kuruta kuvuga iyo wabwiwe maze kubona abantu benshi niba hari ikintu kiryoha n'ugusengana n'umuntu Imana ikamuvugaho wumva ejo ukazabona ishohoje ibyo yamubwiye ibi bintu binezeza umutima wanjye mbonye umwe mbonye batatu tureke ibyo yambwiye ikabikora mbonye batatu mbonye benshi Imana yagiye kandi ikababwira ubona nta nzira zihari z'ibyiri kuvuga niho ibera Imana rero ivuga ibintu amaso yawe atabona ivuga ibintu ubwenge bwawe budashyikira kandi koko ntiyavuga nk'ibyo utekereza ivuze nk'ibyo utekereza yabitekereza nkawe none se Abisirayeli imbere y'inyanja barabona inyanja ati nimukomeze mugende kubera iki bo babona inyanja ariko Imana ibona inzira mu nyanja naje kuvuga ngo Imana izasohoza ibyo yakubwiye kuko ikiranuka mbega Imana igice inzira aho zitari mbega Imana ikubwira ngo nzagutambagiza ikabikubwira ubuzima bugoye mbega Imana ivuga ngo nzakubakira mbega Imana ivuga ibitandukanye n'ibyo abantu bari kuvuga narababwiye ngo iyo umuntu agufataho ijambo iyo umuntu akuvuga ahera ku buhamya bwawe bwahashize ariko turashimira Imana yabimye password y'ubuhamya bw'ejo hazaza ubuhamya bwawe bw'ejo hazaza ntabwo buzwi nabo buzwi n'Imana niyo mpamvu abagufataho ijambo reka bari gufateho bahera ku mateka yahashize ariko ndashimira Imana ibahisha password y'ubuhamya bwawe bw'ejo iyo Yesayi aza kumenya ko Dawidi azaba umwami ntabwo yari kumuheza mu ishyamba ntabwo bari kuza gutambira Uwiteka ibitambo ngo abure kumuhamagara ariko yarazi ubuhamya bwo mu ishyamba bwa Dawidi ariko ntiyarazi ubuhamya bw'ejo bw'uko Dawidi azaba umwami reka umubwire abantu bagufataho ijambo bahereye kuri ku buhamya bwahashize ariko bihorere Imana yabimye password y'ubuhamya bw'ejo hazaza Imana ibaho umugisha Imana ibagirire neza
Nubango nzaguha igihugu cy'abanyakanani, cy'abayebusi, cy'abaheti, icy'abaferizi, icy'abagirugashi. Arabango kandi si ibyo gusa. Hirya yuko nkiguha inzakiraga n'urubyaro rwawe. Muri make ni ibintu bizaburuhererekane. Runo rubyaro rwa Aburahamu narwo ruzakiraga bazaba. Nuruhererekane, nuruhererekane kuko Imana irakiranuka mu byo yavuze. Kandi nkuko yabivuze niko yabikoze. Harabango kandi ibyo warabishohoje kuko kiranuka ibyo Imana yarabishohoje kubera ko Imana igira gute ikiranuka icyo yakubwiye ije kugisohoza kubera ko kiranuka ibyo yarabishohoje kubera ko kiranuka ititaye kubyaranza Aburahamu byo gucika intege ititaye reka nkubwire ntago ije kubikora kubera ko yitaye ko wasenze uko bikwiriye ntago wakiranutse uko bikwiriye oya ahubwo nuko yagusezeranije ikiranuka ibyo yarabishohoje kubera ko ikiranuka ibyije kubisohoza kubera ko ikiranuka haleluya ibyije kubisohoza kubera ko ikiranuka yakubwiye ubukwe nubwo twitwaye neza mu gihe wari ubitegereje ariko ije kubisohoza kubera ko isinzi birashoboka ko watewe n'intege nke yazizanywe n'igihe kirekire maze utegereje wibona wagiye ariko Imana ije kubisohoza kubera ko ikiranuka Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza Imana ibiteho Narije kubwira ngo Imana ije gusohoza icyo yakubwiye kubera kukirano Imana turagushimiye kuri Imana nziza Mvuze uko warumbwiye kuvuga herekeza ijambo ryawe kandi rikora icyo waritumye Ibyo wabwiye Aburahamu warabisohoje kubera kukiranuka Uwuzuye imbabazi nibambe ujye utugirira uko bwije nuko bukeye uduhaza imbabazi zawe hari ababyeyi banteze amatwi hari abagabo banteze amatwi hari abasore n'abakobwa banteze amatwi wasezeranye nabo iminsi yari ibaye myinshi bamwe yaranabahinyuje yewe bacika intege barirwandira bicira inzira ariko kuko ukiranuka uje gusohoza ibyo wababwiye turagushimiye ko wumvishe kandi mvuze ko wambwiye kuvuga nawe inyuma y'ijambo ryawe risohoze mbisabye nizeye mu izina rya Yesu amen